kamanutse nkuko nguko urumva avuga ati we tikomani kubita inkonje nyine byadanja kubita mu mutwe vuga nti umuntu rwose nti nyakubase injyananirana isengyananirana nyene nawe urabibona dene nikoreye ni none karamanutse eh aranje avuga ati noneho rero icara hasi nta nubwo nice hese ndambye namaguru hasi ndarapfuka manyine nawe urabyumva iyo umuntu agufatiye mu ikosa kandi ubona ko ari ikosa we tusaba imbabazi ndangije ndavuga nti rwose mbabarira fande nti mbabarira ngavuga kurimbwa ndavuga nti ndimbwa ndabyina byadanje mvuga ngo ni none sanze bamujyanye ntamubonye mu bwenti nawe vuga kurimbwa isa 9 n'iminota 45 ndi mu mazu y'ubucuruzi ari munsi y'isoko rya karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali aho abacuruzi bamaze guta muri yombi umugabo ngo wari warabazengereje uyitaga ko ari inzego z'umutekano agacunga bambaye agapfukamunwa n'abakabasohora mu maduka yabo ngo ndetse bamwe kanabahata inki abandi akabasaba amafaranga uyu musore namubonye uyu munsi ngiye ntago niwe mubona yasanze mu iduka iwanje afata umuhungu wari urimo ugura ibintu umusore avuga ko atambaye agapfukamunwa neza aramusohokana aramujyana muri uko kumujyana sinzi icyo bavuganye ariko telefoni y'uwo musore w'umukiriya wanjye ambwira ko nta kintu yamwatse ariko yamusigiye undi amwinginga ngo ashaka asa nk'ushaka kumuha akantu we ntacyo yamuhaye ko ngo undi nawe yamuteretaga nk'ushaka kumuha akantu azate mu busanzwe se aza muri heshusho bwo mwabibonye mu twa tuzi ko ari nka mu police wambaye civile ntago twabonaga ko ari umunyamitwe isomo tubibonyemo nuko abambaye civile tutazajya tupfa kumva ibyo batubwira kuko nabo ntituzi gahunda zabo urumva ko bashobora kuba bagenda bateka imitwe bashaka nk'ubaterese akaba yabatera akantu ubona hari cyaba kibyinshi inyuma kirahari kuko urumva niba batangiye kwihakazi nta wamutumye urumva ko bafite icyashaka kugeraho ariko ubiga ngo yabakangaga nsanze bamufashe avuga ngo ntagapfukamunwa yari yambaye asohora abantu ayigize nk'umupolisi ariko tuje gusanga ari umutubuzi ubu abantu nkatwe dukorera hano mu mujyi abantu bose baraza bakagukanga ngo umuntu ni umupolisi ubu tubonye ko nta muntu wambaye sivire tuzajya twizera abantu bose bagomba kuza tukajya twemera abapolisi tubona ko bafite ibirango bibaranga yari amaze igihe kingana iki ababwira ko ari umupolisi abakanga bo njye numvise ari uko yaraje hano muri iri duka bwa gatatu hano njye nkunda kuhakorera cyane ubwo ngubwo rero kuri iyo nshuro bwa gatatu ndumva yabihanirwa n'amategeko abigenga uriya muntu nanjye araje asangamo hano asanga umukobwa w'aha ngaha aramuhamagara ngo ngwino kandi umukobwa yari yambaye agapfukamunwa neza twebwe duhise tumufata turamubaza ese uriya mukobwa uramujyana he duhita tumufata dushakisha inzego zishinzwe umutekano ariko hano yari yarabazengereje abantu bose yirirwaga bafata tuzabajyanaga uyu mugabo ubwo yatabwaga muri yombi nawe yaje kwemera ko adakorana n'inzego z'umutekano ngo ahubwo yaravuye mu karere ka Bugesera ahakorera akazi ku kibuga cy'indege kirimo kubakwa ngo akaba yaraje mu mujyi kugura imyenda nta gusohora umuntu namubwiye ati niyambare masike nta kindi kintu nakoze kumubwira ngo yambare masike bwo wabimubwiraga nkande uri muntu ki namubonye atambaye masike ngiye kwinjiramo ndangije ahita agira ati arambwira ati kuki utambaye inifomo kubera iki utambaye inifomo urambwira ngo wambare masike kubera iki ndangije ahita agira ati ahamagara abantu nyine barazagira ati nawe ushyika hano mu busanzwe urinde ukora iki hano ubwo wari uhageze ku nshuro yawe yakangaye yewe hano kubera ko uyu mujyi tuwutemberamo cyane hano nge nari mpatambutse nyine mbona atambaye masike nambare masike nta kindi yamuzana akavuga ko wenda nimba ari ikintu ngenda naba nigeze mubaza ubusanzwe nitwa imenye umukene Alfred korere Bugesera ukora mu Bugesera mu bijyanye n'iki preport Bugesera preport hano mu mujyi wakoraga iki hano mu mujyi wakoraga iki naje kugura umwenda naje kugura imyenda usibye bano bacuruzi bashyira amajwi yabo ejo bavuga ko bari barajujubijwe n'uyu mugabo ku ruhande rw'abakarani nabo bavuga ko ngo yabahataga imihini ndetse akabasaba amafaranga 1,000 cyangwa se 2,000 ngo ubundi akababarira
yakujyanaga nyine mwagera imbere kubundi ukamubwira ati rwose mbabara fande n'ibiki byose yaguhabije nyine kukubwa tigendere araba yagiye gakaka amafaranga se byihura eh yamuhaga nyine mwamuhaga nkangaye ne wareba guko wareba guko nyine wabigenza nyine akakubwira ati gendere nange nigendere irangire yaba yarigeza gufata wowe eh yarafashe afateye hari mu isoko agufashe byagenze bite nyine namusabye imbabazi ndamubwira ati mbabara rwose afande nigendere arambabarira eh nta amafaranga namuhaye wowe nayo muhaye bimaze igihe kinini cyane na mu gitondo yatugeze ko araba cucu cyane So urazi ikibazo se usanga maniga nkari yayambaye neza twebwe twihiringa ugasanga twebwe bari kuduteza ikibazo ugasanga ni twebwe twiba kandi bari ani bo bateza ikibazo baje baza badukoresha amaboko yabo natwe dukore nubundi imana izaduha kazi buriya keza ariko bareke gutuburira abantu byagendaga bitiye bageze uriya se Uri yagewe yangeraga hari akantu yagendaga akahita gukubita yakakagozi yacometse kuri telefone so ariko bira bintu ntago ari byiza pe ugasanga aho twebwe baratubuza amahoro ugasanga nitwebwe bari gufata buri munsi abantu bambaye neza ariho ubwo aribo bateje ikibazo murakoze cyane urumva yakorerwa iki tawe muri yombi n'inzego z'umutekano urumva yakorerwa oya bamuhi bihano bamuhi bihano eh bamuhi bimukwije Oyo uriya muntu uriya mu papa n'imbare no mu papa sinzi ariko ibintu yadukoreraga nabo byabaga ari byiza ngeregeze kunsanga ara hepfo ku masikari ya hano tuhita ku munara yaraje asanga namba agapfukamunwa nabi dimo ngikigore arankubita arankubita namba agapfukamunwa nabo arancora ngo pakamo amafaranga geze imbere arandeka ariko yari yankubise nabwo yagusabaga amafaranga angahe yansabaga amafaranga 2000 Eh ngo pakango ngande kure. Warayamwaye? Oh ya nyine nagumye ninangira kuko ngiye dumutandi bayonkora ku modoka. Ende gushaka ahantu nyine iparika ansanga nicara ndimo ngikigora. Bingendekera gutyo. Atawe muri yombi murumva yakorerwa iki? Oyo uriya inzego zibanze zimurebera ibimukuye ibimukwiye ariko gusa ikintu twavuga rwose bajye bazanga bakore nabo bisume bumva kuri amafaranga avuna ariko bira bintu aba bashaka kwigira by'ubwenge bwinshi ntagabari byo rwose bamwe bati iminsi y'igisambo ni 40 wowe urabyo 40 yageze umva iminsi yageze kabisa iminsi yageze bagomba kumukanirira umukwiriye ibintu nka bira ntagabari byiza amafaranga aba yatuvunye musaza yes amafaranga aba yatuvunye wanumva ubu kuva mu gitondo kugeza isaha umuntu ashobora kuba akore nk'ibihumbi bibiri umuntu akaza akakubwira ngo yamereze cyangwa nguteze polisi ibyo bintu ntabwo ari barisaho mwebwe se mwamwubahiraga iki kandi mubona yambaye sivire ntabwo mwagiraga amakenga umva nese kuri iki gihe rero umuntu ushinzwe umutekano utawushinzwe ntabwo wapfa kuba atandukanye hari benshi baba bambaye sivire nkawe duhuye ntabwo namenya ngo ukore iki kereka uramutse ushobora kunyereka ikarita nkahita amenya icyo ukora ariko abanyarwanda turuba umuntu ashobora kugukanga utazi n'icyo akora kabisa ugahita wibwiriza nawe kavuga ati afande rwose mbabare utazi niba ari n'umusirikare cyangwa umupolisi ye nta kibazo twari dufitanye gusa yazaga akambwira ngo ni nambara agapfukamunwa neza nkumva ko ari umuyobozi nk'abandi ahubwo birantunguye kubona bavuga ngo ni umujura ariko bamuhanirira utwiye nta kindi kibazo njye yantera ndavuga ngo vuga kuri imbwa ariko ndavuga ntibantu ndimbwa ntanarahije gucyaga ntera amaguru mu kirere njye yarasohoka amanutse nk'uku nguku urumva avuga ati we tikomanira kubita inkonji nyine byadanja kubita mu mutwe vuga ni umuntu rwose ntinyakuba sinjyananirana nyine nawe urabibona nikoreye ni none karamanutse arangije avuga ati none